Hey foodies, guhera ubu utandukana no kujya urya ipirawu rimwe mu mwaka kandi nabwo wayivumbye ku irayidi, ibyo bintu ntabwo ari byiza. Wakitekera ipirawu iryoshye iwawe mu rugo, irimo inyama zoroshye gutya, iryoshye, isa neza, iri kumwe n'aka gasosi natetse ku ruhande na kacumbari. Reka mbereke ukuntu nabitetse. Niba utarama subscribe, ibuka gukora subscribe aho hasi, ukande no kukazogera kugira utazajya ucikwa na video zo guteka neza kandi vuba. Twauploadinga video buri munsi. Turatangira dukata inyama uduce tungana turinganiye. Tuzoze mu mazi meza kuko ntabwo uba wizeye isuku y'ahantu inyama zanyuze. Nta n'isuku iba irimo pe, turabizi. Ku ruhande uzibize mu mazi menshi, nurangiza ushyiremo umunyu usanzwe mukeya, ushyiremo n'igikukuri. Igikukuri ni ukugira ngo inyama zishye vuba. Urapfundikira, ku ruhande uba utegura nyine ibirungo bindi turi bushyiremo. Twahereye ku gitunguru, igitunguru uragikatamo utu duce nagiye nkikatamo. Cutting board ni ingenzi, niba utayifite genda uyigure, igura amafaranga make. Hanyuma niba utayifite nanone ukaba ukeneye guteka nyine nk'aka gapirawu, ufata ibi bitunguru bikate nyine old school way, biriya bintu bya kera byo gufata igitunguru mu ntoki ukagikata nta kibazo. Pfa kuba shape ariyo ugikatamo. Igitunguru twagishyize ku ruhande maze dukata na tungurusumu. Tungurusumu njye ubu buryo nibwo bunyorohera nyine, ariko ushatse nawe wazisekura cyangwa ukazirapa nyine, ubundi buryo bwakorohera. Nagiye mbubereka mu zindi video. Urabanza ukazikanda hano, ukagenda uzikanda, ni ibintu byoroshye, ushyiraho icyuma nyine kino gichoppinga cyangwa kiriya cy'abashefu kinini, warangiza ukazikanda, wamara kuzikanda ukazikatamo uduce duto. Ugenda uzikata gutya, ntago witema, ntago wakitema. Nzabereka ukuntu wabikora nyine utagiye ushyiraho intoki nka bino nkora, kubera ko hano ushobora kwitema mu gihe utabimenyereye, ariko ubikora witonze kugeza ubimenyereye. Hanyuma tungurusumu nazikasemo uduce duto nka gutyo twiza, maze nzishyira ku ruhande. Ibindi turi bukenere ni tangawizi irapye, pilau masala, cinnamon, black pepper, tomato paste twakoresheje Kenzi na Maggi, Maggi ebyiri. Turakata ibirayi ku ruhande twahase bimeze neza tunabyoze, hanyuma za nyama zacu hano zahiye, ni nka nyuma y'iminota 40. Cya gikukuri twashyizemo nicyo cyatumye nyine inyama zishya vuba, urabizi inyama zo mu Rwanda iminota 40 ntabwo zaba zihiye, byibura isaha, isaha n'igice. Hanyuma inyama turazikuramo tuzishyire ku ruhande, urabona ko ya mazi tukiyafite. Aya mazi ndakwereka ahantu turi buyakoreshe. Umuceri nabanje kuwutumbika mu mazi yabize ku ruhande, maze mfata amavuta nkarangamo igitunguru, cya gitunguru cyinshi, ni ukuvuga ngo ipirawu ikeneye igitunguru cyinshi kugira iryohe. Keretse uramutse nyine urashyiramo onion powder, powder nyine y'igitunguru, ariko igitunguru hano urabanza ugikarange gishirire, kimere nk'igishirira nyine nka gutya. Ubone ushyiramo bya birayi, hanyuma ubikarangemo nk'iminota nk'ibiri, ushyiremo cinnamon. Cinnamon ituma bihumura neza, na tangawize na tungurusumu byose bituma ibiryo bihumura neza, ukanagira appétit nyine mu gihe uri kubirya. Hanyuma turashyiramo za nyama, washyiramo za nyama ukazikarangamo, turazikarangamo nk'iminota 5 kugira zihure na bya birungo byose. Hano ubanzamo ibirungo bitari iby'amafu ugakurikizamo iby'amafu, ni black pepper, ugashyiramo pilau masala, pilau masala nyine hose ugenda ushyiramo ikiyiko kituzuye neza. Shyiramo na Maggi, hano Maggi nakoresheje Maggi ebyiri zonyine. Abantu bakubwira ko ipirawu ushyiramo Maggi nyinshi baba bakubeshya, baba bakubeshya. Ni kuri iyo uteka ipirawu nyine ukayirya igusema kandi ntabwo yagakwiye kugusema. Shyiramo na tomato paste nakoresheje kose ariko ni Kenzi nakoresheje. Hanyuma urayivangamo nayo kugira ngo nyine ipirawu yacu ize isa nk'irimo agatuku gake, izanemo na goût nziza nyine, urabizi tomato paste yari nziza iryoshya ibiryo. Dushyiramo wa muceri twawukuye mu mazi, urabona ko nyine amazi aba yabize ariko ntabwo atuma umuceri ushya, ni ukuwutumbikamo gato nk'iminota nka 20. Urawuvangamo nawo uhure na bya birungo byose. Hanyuma numara kuwuvangamo, ubwo ku ruhande ya mazi noneho hano nibwo tugiye kuyakoresha. Ya mazi twabijijemo inyama urayazana, ibikombe 4 nibyo ushyira mu gikombe kimwe cy'umuceri. Mu kiro cy'umuceri ushyiramo ibikombe 7 by'amazi, warangiza ukavanga neza, ukagenda unavanga munsi kuko nka kuriya twabikarangaga hari igihe ibintu biba byafashe hasi bigatuma ibiryo bishirira bidahiye. Ugashyiramo akunyu gake kuko ibirungo twashyizemo nka Maggi bikoranye umunyu, warangiza ugapfundikira neza, urapfundikira ku buryo nyine nta mwuka mwinshi usohoka. Ugashyira ku muriro muke iminota 20, umuceri uba uhiye. Kanze nkwereke ukuntu wahiye neza. Reba uwahiye neza, uratandukanye, urabarika kandi inyama zirahiye ziroroshye, ibirayi birahiye biroroshye. Hanyuma hano iminota 20 yonyine umuceri uba uhiye kandi ugashya nyine utandukanye nka gutya utatemye, biterwa na kuriya kuntu nawutumbitse, ikindi ugashyiramo amazi ageze neza. Aka gasosi rero nashyizemo, andika muri comment niba ushaka ko nkakwigisha, nzakagukorera kabisa. Nzakwereka video yakakwigisha hamwe na kacumbari. Ariko kacumbari kuyikora biroroshye. Ufata inyanya, layers z'inyuma, biriya biro by'inyuma by'inyanya, ukabikata, ukabivanga n'igitunguru wakase nacyo, ugashyiramo lemon juice n'akunyu. Hano nabiteguye, birasa neza, biraryoshye. Reba ukuntu inyama zoroshye, reba, reba. Wari warya ipirawu imeze gutyo ubundi? Subscribe rero aho hasi, nzajye nkwigisha utundi tuntu tw'ubwenge nk'utu, dusa neza, tworoshye gukora nka gutya. Wabonye ko byoroshye. Maze dukomeze twigane guteka. Mugire ibihe byiza.